Yanyomoje Amavuta Yigiciro Cyinshi Yambutse inguma zose nari mfite Yanyomoje Amavuta Yigiciro Cyinshi Yambutse inguma zose nari mfite Yanyomoje Amavuta yambutse Hallelujah Yanyomoje we Amavuta yo kandi yambutse kandi yanyomoje we Amavuta yo kandi yambutse yo yambutse inguma zose fatanye twese yanyomoje Amavuta we Amavuta Yigiciro Cyinshi yambutse zose nari yanyomoje Amavuta yo yambutse we zose nari yanyomoje yo Amavuta Yigiciro yo kandi yambutse inguma zose nari yanyomoje yo Amavuta Yigiciro kandi yambutse inguma
Kasabe Pasiteri Mama Bishop azadusengera Imana. Hallelujah. Hallelujah. Bibiri na 24 ni umwaka wo kuramya Imana mu kuri no mu mwuka, ni umwaka wo kwambara neza tukikwiza, kubera ko hari icyo Imana iba yarakoze mu buzima bwawe. Hallelujah. Kasala kari. Artetike. Nimba uzi ko hari icyo Imana yakoze mu buzima bwawe, ujye uyitura gukora ibyiza. Kandi birahari. Muzi abakobwa beza bapfuye kandi batarwaye, abasore, abasitari, abamama, abapapa, abashumba. Wowe niki cyatumye ugeza muri 2024? Hari icyo Imana igushakaho, hari icyo Imana ishakaho. Icyo yansigarije n'icyo yagusigarije ari cyo uha agaciro cyane. Ntugire ngo ni imbaraga zawe cyangwa gukiranuka kwawe. Oya, hari umugambi, hari icyo Imana ishaka gukora. Icyo ngicyo ugikorana umwete. Hallelujah. Uyu mwaka abo twabanye muri niba ture mu gitondo, hari ibyo nyabwiye Imana ndambiwe muri 2023, kandi Imana igomba kubikora mu buzima bw'umwuka. Ntabwo ari ubuzima bwo hanze, n'ubw'umwuka, kuko ubwo hanze tubusange n'abapagani. Ariko mu buzima bw'umwuka Imana nizajya kugeza mu wundi mwaka, ujya wibaza ngo niki ntakoze umwaka ushize Imana ishaka konkora. Nimba ari ukuramya, uramye n'imbaraga zawe zose. Nimba ari ukuza guterana, ujye utanguranwa mu materaniro. Nimba ari amaturo, ujye uyatangana umutima ukunze. Nimba ari ukumva ijambo, uryumvire hano, nugera no mu rugo ufate Bibiliya yawe uyisome, wumve icyo umwuka ashaka kukubwira. Tuzatwishwa nuko ibintu byose babidukorera, wowe ku giti cyawe ukananirwa kugira icyo ukora kugira ngo usabane n'iriya Mana yakurinze amezi 12. Hallelujah. Ongera ucurange, ndabona gusenga kandi